mbayemo imyaka n'imyaka kuva mu myaka 14. Bamwe ngo Kibaya afite imitwe. Uyu munsi noneho mfite umutwe umwe, ntabwo ngifite imitwe, mfite Kristo. Niyagira ugira gute umutandukanye n'iyanyu ntawamushaririye, sibyo? Aho ari hose yahoraga yigaragura ngo mwifate. Niko ijambo ryagize gute? Ifate ijambo ratubwiye ngo ntawamureze. Kizaba gifite intego yo kurwanya ibiyobyabwenge, inda zitateganyijwe n'amakimbirane mu miryango. Kizaba gifite insanganyamatsiko igira iti Yohana 8:36, nuko umwana n'ababatura muzaba mubatuwe by'ukuri. Yerusalemu hagereranywa n'umugore wabaye maraya. Hanyuma umurongo wa mbere akavuga ngo ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti, mwana w'umuntu, umukungwe wawe ntiwashariye kandi ntibakujabuye n'amazi ngo ubonere. Ntabwo waruhijwe usigwa n'akamuri, habe no kugushyira mu twahi tw'impinja. Ntawakurebanye imbabazi kugira ngo agukureho ibyo akugiriye ibambe, ahubwo watawe ku gasozi ku munsi wavutseho kuko wagawaga. Nuko nkunyuzeho mbona wigaragura mu ivata ryawe, ndakubwira nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho. Ni ukuri narakubwiye nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho. Imana yacu nishimye. Pastor Kibaya niwe ugiye kuri kwigisha uyu munsi, iri kuberera ishya mu buzima bwawe. Hanyuma munyemerere, Yesu ashimwe, ndaza kureba umuntu nifashisha, umuntu uri bushobore anyegere kandi biramubera umugisha. Unyegere nkifashisha biri bugene neza. Hanyuma uyu Kibaya uhagaze imbere, ngiye uhagaze imbere, ndi Kibaya nk'izina ariko narahindutse. Yesu yangire neza. Nari umuntu mubi, ngiye kubaha ubuhamya gakeya kugira ngo tujye mu ijambo, kubera ko iminota bampaye nshobora kwirangiza ntarangije ibyo nagambiriye gukora. Yesu ashimwe. Kibaya nari hano mvuka kuri uyu musozi mu karere ka Gatsibo, ku cyahoze kera cyitwa komine Murambi, hariya muri Kiramuruzi. Ndahera ku mateka mato. Mu buzima busanzwe nabayeho ndi umusirikare, mvuye mu gisirikare njya mba mu muturage bisanzwe, mba muri ubwo buzima. Nabayeho umucuruzi unakomeye, ndacuruza ndakomera, ariko biza kwanga. Bimaje kwanga, natangiye ubuzima bwo kuba muri sosiyete mbi. Mba muri sosiyete mbi, ngira ngo sinzi icyo ntavuze ni kimwe. Idini ryanjye mwabyumvishe ko nitwa Rwabukorere ari. Njyewe nari umusiramu, ndashimira n'abayisilamu bari ahangaha kugira ngo banyumve ni bene data n'abavandimwe. Nawe uri bukorweho araza kiswe. Hanyuma umuryango wanjye, data na mama, nasanze ari abasilamu. Mba muri ubwo buzima bugoye, ubuzima bubabaje, ubuzima buruhije. Ntabwo nigeze menya Imana. Naje kumenya Imana maje gukizwa, ariko nkizwa nyuje mu bintu bikomeye. Nabaye umuforoderi hano mu karere ka Gatsibo ukomeye cyane, ngira ngo muranzi. Abantu kenshi banje ku buforoderi. Nabaye umuforoderi ukomeye, utagirwa inama, utumva ubuyobozi, utumva umuntu n'umwe muri kino gihugu. Yesu ashimwe. Amen. Mva ku buforoderi nakoraga, nabaye umuforoderi ndi n'umucuruzi w'urumogi, nywa n'urumogi. Abantu baranzi aya mateka ngiye kuvuga, ndayavuga. Hari abaturanyi banjye twari duturanye. Naheraga mu gitondo, ijisho ryanjye igihe cyose ryahoraga ritukura. Nahoraga ndi umuntu wicaye witeguye ko moto ye yacaga ku muhanda wanjye, ko nari na kaburimbo, naravuga nti karabaye ubwo umupolisi araje. Nahoraga niteguye kwirukanka. Haleluya. Nahoraga niteguye kugira gute, ariko Yesu ntahindura. Nanyoye urumogi rufatika. Nta muntu uranywa urumogi nk'urwo nanyoye urumogi rufatika. Naguze buri birarangira, buri zivaho nkajya ntumiza ibiro. Yesu ashimwe. Ubaho aho urumogi rugurirwa ndahazi, aho runywerwa ndahazi. Haleluya. Ariko ntabwo naje gufata abantu cyangwa kubafatisha ngo hari abarimo baranywa urumogi. Oya, systeme z'abanywa urumogi ndazizi. Wenda nimvuga urumogi taza kubangamirwa, reka wenda mvuge ganja. Yesu ashimwe. Nanyoye ganja zitagira, nta nzoga nimwe nanywaga ngo imfate sinde ntaranywa urumogi. Ntibibaho. Abantu twasangiye ngira ngo barabizi, nabo bari baracicitse nyine bararyomyeho, kubera ko bari bazi ko ubwo buzima nibwo buzima bwanjye, nibwo buzima nabagamo.
narasaze ntagira ipantaro yo kwambara kandi ngira amafaranga. Ntabwo ngiye kwisebya ngo ntabwo na amafaranga narayabonye ndayakura, ariko sitigize nyatunga. Ntabwo nigize ntunga amafaranga. Yesu ashimwe. Haleluya. Aha Rwagitima mpagaze narasapurayinze ibintu byose. Urumogi ngira ngo baranze, abantu benshi baranze, bari buze muze kuza tuganire Imana, babwira Imana kuri umuntu ikagira naho imugeze. Babwire ko Imana ibasha guhindura ubuzima bugahinduka, umuntu akaba muzima. Ubwo buzima ntabwo najyaga nywa inzoga, nanywaga mitsingi 8 nizo nari ngezeho, ariko sinagwaga mitsingi ngo nsinde ntabanje kunywa urumogi. Haleluya. Uyu munsi ndashimira Imana niba hari abantu bari ku rutonde ugiye muri polisi yari Gatsibo Kabarori, amazina yanjye ari ku rutonde rw'abantu bazaga mbere banywa ibiyobyabwenge, banabicuruzaga. Yewe sinabinywaga ntabicuruza, narabinywaga nkabinywa mbicuruza, nari mbifite. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. Nta wundi muntu ushobora kugukura mu bupfu ngo guhindure muzima usibye Kristo. Ndi umushumba, nshumbye itorero rifite abantu barenga aho maje gukizwa, maje kubatiza abantu barenga 600 bamaje guhinduka. Indaya mu kabari zarabiretse, abo twasangiraga barabiretse, narakijwe nabo twasangiraga benshi muri bo barakizwa. Uyu munsi n'abagabo bameze neza, bari mu kwakirwa, bari mu guhindurirwa amateka mu buzima busanzwe. Yesu ashimwe. Uyu muhanda najyaga ngukoramo patrouille ku manywa n'ijoro, nekera abazanye ibiyobyabwenge. Ubu ndabizi buri umupolisi rwose nshobora kukwicira mu ijambo rimwe ntumenye ibyo mfite, nkacaho nkagenda icyo gihe. Yesu ashimwe. Haleluya. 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 Ndashaka kugira ngo nkushyire ahantu tugane uze kumva nitugera mu ijambo ry'Imana wumva ahantu Imana ikura umuntu. Ngewe usa gutya nabaga muri ubwo buzima, ndubaha Imana yo mu ijuru, ntabwo ndi bwibeshere, nta nubwo ndi bubeshye. Naheraga mu gitondo saa 12 ndi kuri mitsingi iva ku munwa, ganja zanshiramo nkongera nkanywa indi. Ntabwo naguraga buri, abantu twazishangiraga ahantu hakurya hana muri finance barabizi. Haleluya. Haleluya. Abo twazisangire Kabarore barabizi, abo twazisangira mu rutoki wanjye barabizi. Ariko narindi mu buzima bugoye, bubabaje. Nageze ku kigero mfite umugore mwiza, abantu duturanye barabizi, nabo twari duturanye barabizi, mfite umugore mwiza pe, mwiza. Najyaga nemera ko umugore wanjye nabaga nashyizemo maje gushyiramo bure zanjye, byo bita imitwe murayizi. Ntabwo najyaga ngo ikivunga murakizukizi nagire gutya. Umuntu warunyoye nkanye nagire gutya, cyangwa wanyoye ganje nkanye agira gutya, humura nta kintu uba. Haleluya. Imana iguha umugisha. Imitwe natoranyaga imitwe, urundi nkanwa mu cyayi, nanyoye mugo i Kigali, nanyoye zo bita handasi, nanyoye icyo bita ikiyobyabwenge, narakinyoye. Hari ibyo mutazi, hari ibyo bita mugo, umuntu anywa ashoreje, ugashoreza. Uri murandeba, ndi umwana w'umusore mfite imyaka 14, niga muri Kadogo School Butare. Nibwo natangiye kunywa urumogi, natangiye kumva bagenzi banjye nakumva nkumva baryamye, bari muri nkumva ngo tiku imbuto ziraturika. Nanjye navuga se bari abantu ko nk'isigara tabi banywa iryo ni bwo kuki. Aho imyaka 14 nari ntangiye kunywa urumogi, 14 nari ntangiye kunywa urumogi. Ntangira gake nzamuka mva ku iburi imwe ngera kuri 2 ku munsi, ngera kuri 3 ku munsi, ngera kuri 4 ku munsi, ngeraho ntagihazwa n'iburi, sigaye ngura urumogi ikiro cy'ibihumbi 25. Haleluya. 25 nkagitumiza kigaturuka ikibungo hari Remera, umuntu agafata 75 akagishiraho akakizanira ngewe hano ahanga mu Bukomane. Simbeshya. Ikimenyimenyi rimwe baje kumfata basanga sigaje ikivungo ngo cyabaga gisigaye, cyabaga ari mu karu ndakiwaga mu cyayi, kugira ngo nidoroge numve ko nagira amahoro, kugira ngo nidoroge numve ko nagira ubuzima, kugira ngo nidoroge ngarage n'umuntu ukomeye, kugira ngo nidoroge numve ko ibibazo mfite byarangira ariko atariho biri burangirire. Imana yacu nishimye. Ndi umuntu utarajyaga buri cyumweru nibura nitabaga kuri polisi, kandi nkagenda nzi ko ngomba gufunga.
nitabaga polisi, nkaba nzi ko ndi umuntu ugomba gufungwa. Imana yacu nishimwe. Haleluya, haleluya. Hanyuma ndabasaba kugira ngo mutaza kureba, mwabonye ngira ngo inzego zatangiye kwagera z'ubuyobozi, uribuze kubona muri uribuze kubona mu polisi, muze kugira impungenge. Bara nabo Imana yabazanyanga kugira ngo bayikore uyu munsi wa none. Ntabwo uyu munsi ari umunsi w'ubugenzacyaha, nta nubwo uyu munsi ari umunsi w'izindi nzego zije gufata hanga umuntu ngo ko yakijijwe. Oya, ndabivugira hanga, nanjye ndabivuga nk'umuntu wabikoze kugira ngo tuze gusangira ijambo ry'Imana, wumva hano Imana ikuru umuntu ikagira naho imugeze. Hanyuma muri iyo myaka maje imyaka 10 nkijijwe. Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nanyoye inzoga nyuma y'urumogi, hejuru y'urumogi mu inzoga irambihira, byari irabiha, ndayireka, mitsingira biha, ndayireka, ntangira kunywa warage, nkajya nyivangamo n'akarusho. Nkagura warage, ariko warage nayo ntimfate kubera ko nta kiri ikintu kirimo, havanga n'akarusho ka nyirangarama kugira ngo nywe. Nabaye muri ubwo buzima, mu buzima bukomeye kandi bugoye. Igihe kiragera kimwe, Imana yacu nishimwe, ngera ku kigero none cyo kumva yuko kubinywa gusa bidahagije, ntangira no gushaka ko nakinjira mu ndi muryango uri mu mizindi imbaraga sajya zinkoresha. Imana nishimwe, Imana nishimwe, Imana nishimwe. Ndashimira ubuyobozi bwa Kiburara bwanyihanganiye. Kiburara aranyihanganiye, abayobozi baranyihanganira, abo umutekano baranyihanganira, barangerageza, baranganiriza, barampugura ndabananira, ariko baranyihanganiye. Nabyo twabishimira Imana tukayikomera mu mashyi. Imana nishimwe. Haleluya, haleluya. Muri 2014 nibwo Imana yansanze, insanga ntaje mu giterane, insanga iwanjye mu rugo mfite nagiraga akabari nkagira n'iduka, simbeshe. Nagiraga akabari nkagira n'iduka. Ibi byose byakorerwa iwanjye. Ubusamanyi iwanjye nto bwabaga, ubujura iwanjye nto bwabaga, ubusinzi iwanjye nto bwabaga, amacupa y'amasaha yabaga ari mu kuvuza induru, urumogi iwanjye nto rwabaga. Ubwo nagiraga utubari tubiri. Hari akabari kakoreraga mu nzu, akaba nakakoreraga mu rutoki, kuko mu rutoki rero kabaga akabatara mu banjye bagenzi banjye basitari. Haleluya, ndashimira Imana. 2014 Imana irangenderera, irambwira ngo uzankorera. Hari abantu bazi ko tuvuga Imana ivuga bakagira ngo turabeshe. Abantu bazi ko abapfumu ari bo bavuga, abapfumu ntacyo bavuga. Dufite Imana ivuga. Imana irangenderera, irambwira ngo ndashaka kukizwa kandi uzankorera. Ndangije ninangira, nagira umutima ngomeza kuryoherwa n'urumogi rurandya. Ntabwo mbeshi mbabwira, narabikoze, nabayemo imyaka n'imyaka, kuva mu myaka 14. Aha tagisi narayikoze, barabizi abantu twahuriye muri tagisi. Abagore natwaye mutwara cagwa, murabizi. Najyaga parika tagisi nkariya ku muhanda, nkabanza nkajya inyuma muri butu nkanywa urumogi. Kukwishyuza narunyoye, nanyoye ganja yanjye, amafaranga ukayaza, wakanga nari mu isakoshi nkayakuramo. Imana nishimwe. Ndashimira Imana ko yampaye agakiza. Ubwo buzima bwose irazi bunkuramo, ndababarirwa, ndacungurwa, ndezwa. Ubu ndi kibaya, umukozi w'Imana ukenewe n'abantu bose, arabakomeye, araboroheje. Mu rusengero indaha zirakizwa, mu rusengero abanywi b'urumogi barakizwa, mu rusengero shumbye abantu birahinduka, amateka arahinduka. Yesu ashimwe. Ntabwo ari ibyo gusa, ntabwo ari ibyo gusa ibyo Yesu yakoze. Yakoze ibintu birenze, yakoze ibintu bikomeye. Ngirira mugenzi wanjye kwigirira nabi. Ntwari ntiyavaga ku munwa. Umugore wanjye yageze afata umusego we, nanjye afata uwanjye. Kambwa ngo umusego wawe uranuka, kubera ko dore ryari ryararenze riri aha ngaha. Naho haleluya, najyaga njya mu bantu, najya nko mu nama y'akagari, abantu bavuze ngo ina, kandi ubwo najyaga mu nama ntinya, ntabwo najyaga ntihagaragara. Nkajya mu nama ntinya, ndavuga muri inama y'ubwo yateranye ni ngewe yateranye, nawe ushobora kubura hanga utekereza ko twateranijwe nawe. Oya, twazanye ubwami bw'amahoro, turakwifuriza amahoro kugira ngo wakire Kristo, hanyuma ahindure ubuzima bwawe. Najya mu nama nkisiga give murayizi, fata give nkagafura neza, akagafata ifuro kugira ngo ataza kumva nuko aho urumogi inyuma aha ngaha, nkakisiga nkakitera, nkajya mu nama, ariko nkicara inyuma ncunga nuko hari umupolisi uri buza ngo niruke, kuko numva ko umupolisi wese nazinanaga n'umupolisi. Kubona kumva ngo umupolisi
cyangwa kumva ngo moto yaje se ciye hafi iwanyu hiruka amaguru nk'abangira ingata. Haleluya! Niho handi bibiri bivuga ngo umunyabyaha yirukanga naho ngayo nta kimwirukanyije, ntaho mwirukanye, yiruka nari uwo mukinani. Mana nishimwe, Mana nishimwe. Haleluya! Hanyuma Imana irambwira ngo nutankorera ngiye kuguteza impanuka, nyuma y'impanuka uzankorera. Ndabyanga. Nyuma y'ibyumweru bibiri Imana imbwira iryo jambo, yankubise hasi mu modoka ari mu Bukomane, inkubita hasi ndapfa. Muri tagisi yuzuye abantu 18 tujya kwa muganga. Ikiziguro twajyanywe n'imodoka y'akarere na ambulance ya Kabarore. Yewe nagiye muri ambulance, abandi batwara mu modoka y'akarere. Tugeze Ikiziguro abandi barataha, nta waraye mu bitaro, nta wari wakomeretse, ariko ngene nashwanyaguritse ngira ngo abantu twaduturanye barahanga barabizi. Ndagenda ndapfa, barambika birarangira, ariko igihe kiragera cy'Imana ko yari ifite umugambi irankiza ingarura ubuzima nongera mba muzima. Ukwezi n'iminsi 7 ndataha, ngeze mu rugo ndakizwa, nkizwa amezi 3 nango ndakishijwe 3, ariko abantu bakamera kamitse babwira ngo ariko se ko wakijwe ni byose ndaza gukizwa, ni mureke mbanza ncuruze iri akazi isigaye irangire hanyuma nkizwe. Hari abantu baba muri ubwo buzima ngo reka mbanze nitegura. Uritegura witegura Imana nibigushaka haguruka. Najya nacuruza primus uyu munsi mitsingi ikanga gushira, gusa mitsingi ndayitangira ubuntu, mwongera nkarangura primus kandi biragendana. Ubwo nindangura primus irafasha mitsingi kurangira, byanga kurangira ganja riragumiza baganja, ibintu biragumiza biracika. Umukecuru ongera amano arambwira ngo Imana iravuze ngo kugira ngo iguhombe, yaguhombya, igiye kuguhombya. Yampombeje umunsi umwe utagira wa kabiri, uyu umwe utagira wa kabiri. Ndabihamya ndi imbere y'abantu. Nagiye kugura tagisi mugera ya 7.5 million muri uwo mwaka wa 2013 na 4. Uwo munsi njya kugura tagisi ndi buyishyure 7.5 million. Uwo munsi nibwo yampombeje 7.5 ziragenda, iduka riragenda, akabari karagenda, ndiruka nkamba umusazi, ndatoroka ngo ntoretse igihugu ndagiye. Haleluya! Haleluya! Iyo uzabaho niyo uri hagati y'intare ntacyo zagutwa. Imana yavuze ngo baho ubaho. Ndahaguruka mpamagara marume yugana mubwira ngo birarangiye, namwe ngo nagiye. Umukozi w'Imana we Imana yavuga nawe ku gipaniro arimo arasenga, arampamagara kuri telefone arambwira ngo uri hehe? Ndamubwira ngo harantu ngiye. Aramwe ngo ndagushaka, kubera ko yajyaga ambwira ibintu nkabibona bigasohora. Ndamwitaba, ngeze yarambwira ngo hari umuntu uhunga Imana, nta muntu uhunga Imana. None se ko Imana gushaka wowe uri murajya hehe? Mbwira ngo naringiye nyine. Ndatuza, arambwira ati reka dusenga. Arasenga, amamata ndanywa, nubwo buzima nakiriye Imana. Ndaye ndavuga ngo Imana numvishije ivugana n'uriya muntu nzi, nanjye yavugana nanjye. Ntabwo nakijijwe nzi ko nzaba pasiteri, nakijijwe nzi ko ngiye kuba umukristo. Nakijijwe kwa 5, umudamu wanjye nabwe nakijijwe, nawe uzaza ukizwe, akizwa kwa 5. Turero kwihana byo biragoye, kwihana biragoye, byarangoye, bigora umugore wanjye, ariko turi hano. Nari umuntu uzi kuryama gusura urugo rw'abapfakazi cyane. Iyo nabaga mvuze ngo ndagiye, nagiraga igikote nashyiragamo mitsingi nibura nkenye, ebyiri na hane ebyiri, kandi nkagenda umugore nkamusiga aryamye, nkambwira ngo ngiye kuri patrouille. Ubwo patrouille niyihe? Wagira ngo ni polisi. Patrouille ni ibiyobyabwenge biri bwinjira uwo munsi, ni ngewe uri patrolling umuhanda. Buriya abapolisi ntabwo bazi patrouille, buriya tuzi patrouille, twarayikoze. Haleluya! Agacangaho gacana, wakumva kandagiye niriya butini ugahagarara ku giti akanyura akagenda. Warangiza ugahamagara umufotozi Theo, turabizi bari hahandi ku mariba. Ubwo ngubwo imari bakayipakurira aho ngaho. Mu gitondo bajya gusanga bagasanga amashashi yuzuye muri Kabarore. Ndashimira Imana yo mu ijuru mbikuye ku mutima ko yangiriye neza. Nageraga ku rugo rw'umuntu nkaba nakomanga ku idirishya navuganye n'umugore, nkakomanga baryamanye ntabyumve ko ari umuntu wakomanze. Agakingura tukajya mu byacu. Ubwo mitsingi zirahombye, umugore arahombye, nta kintu ari burye, kuko inyungu kuri kwikazi ya mitsingi si icupa rimwe. Ngiye natwaye 4 turi buganirireho, mfite buri zingahe nkenye turi buganiro, kandi nta mugore wajyaga nyanga. Nari mfite igikundiro cy'abadayimoni, nari mfite igikundiro cy'abazimu. Umugore wese yarandebaga akifuza kuryamana nanjye. Imana nishimwe. Hanyuma rero ndimo kwatura, naratuye ndatura bwira umugore ngo nakijwe. Umugore kwa 6 araza nawe aza kwatura, yatuye atinya kuvuga ko yasambanaga. Naye ndavuga reka subiremo kugira ngo nawe akizwe. Mana mbabarira, nanywe urumogi, Mana mbabarira, nari umusizi, Mana
umugore mbigeze aravuga ati nanjye mana mbabarira narasambanaga. Datawe. Ntabwo mwari muhari mwese. Ndamureba ndavuga nawe wasambanaga sha. Umva umutima uranga ariko wasimutse ukamucakira wenda ukamunika bikarangira agakiza kakarangira aho ngaho. Ariko nareba abarokore nkavuga niba musimbukira baramfata bandangiza. Ndatuza. Haleluya. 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 Niba uzi ko twasangiye urumogi ukawuranga utarakizwa ukabuza ikibaya wa kera, namwe ngwino ndaguhana rino kote uryambara. Ngwino hano ntarabwiriza ubutumwa bwiza. Ngwino hano ndaguha rino kote ndigusigira uryambara nayo Imana iguhindura amateka. Ubu ndi umukozi w'Imana, Imana ikoresha imirimo n'ibitangazo. Ndi umukozi w'Imana uvugana na Yesu mwijuru. Ndi umukozi w'Imana uhindura abantu benshi. Ndi umukozi w'Imana, Imana yemera n'abantu bayo bemera. Haleluya. Nibazagushuke wari mubi yabaye mwiza, wari mubi yarahindutse. Amazina sinyitwa kibaya, narivuze nk'amateka nitwa cyiza. Imana ishimwe. Sigaye njya guhagarara icyo nashaka ni bodyguard. Bodyguard nazo shaka. Ariko njya ahantu bakabanza kuzamura amatangazo runaka azaza hano ngaha. Haleluya. Inde? Cyiza. Ivuga naso. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Nazagira umuntu kubwira ngo yagezeyo, uzambwire ngo niba waragezeyo nanjye ndi muze ndi mundazi. Icyo usabwa nugu kizwa ukemera Imana y'Abasilamu. Ndeka bivuga gutyo. Ntacyo yigize imarira. Ntacyo yamariye. Navutse data ari umusilamu, ndarerwa niga Qur'ani, ndabivuga mbihamya. Niga Qur'ani guhera mu wa mbere kugeza mu gatanu nigiye Rwamagana. Ariko ntawandebye ngo mbwira ngo kiriya ni icyaha. Najyaga mva mu ijuma kwa gatanu nkabwira shengo hari ahantu hari akantu keza kandi haba n'udukumi. Hari ahantu twajyaga tujya kunywera bakadushyira inyuma y'urugi. Tukayikubita kandi twari turi mu ijuma, turashutse ijuma turangije gusanga. Ariko tukaba tuza ahantu hari indaya nziza, ahantu abantu batazi hakorerwa ibyaha, ahantu hari n'uburyo hari akayoga nabanje kunywa ko bita gatarama niba mukazi. Hari abantu twabanaga bakunda gatarama. Imana yo mu ijuru nabizaho. Hanyuma tugiye kujya mu ijambo ry'Imana. Imana yohereza umugisha ngubwo buzima bwanjye. Ariko niba wumva yuko uzi ko twasangiye ibori, twaracomanye. Niba ubizi ko twacomanye hahandi kwa mukecuru, niba ubizi ko twacomanye hahandi mu rutoki wanyu, niba uzi ko haleluya, niba uzi ko nagucomesheje, ngwino hano urebe ukuntu Imana ihindura ubuzima. Ba mu buzima bubi nicyo cyanzanye hano. Ngwino. Haleluya. Ngabambya ngo kibaya afite imitwe. Uyu munsi noneho mfite umutwe umwe, ntabwo ngifite imitwe, mfite Kristo. Tugiye kujya mu ijambo ry'Imana. Imana yacu irishimye. Ngiye gusaba umuntu umwe naza hano imbere. Umuntu uri bunkundire, umusore, ntagira umusore uza hano imbere. Umusore umwe ngiye gukoresha. Tugiye kujya mu ijambo ry'Imana. Ntihagira umusore kandi uraza hano, Imana iraguha umugisha. Ngwino ngukoreshe. Yesu ashimwe. Amen. Sigaze. Yesu ashimwe. Haleluya. Kira baza kugura agasabuni. Yesu ashimwe. Bibiliya yatubwiye ngo i Yerusalemu hagereranywa n'umugore agize gute wabaye maraya. Hanyuma ijambo abantu bahuriye batwara indaya, bamaze gutwara indaya ngo aravuka, amaze
Yesu mashyi. Tubijyanye n'uyu muvandimwe uryamye hano, turamureba, turi maso. Nakubwira ngo iri jambo rikubere rishyashya. None umubyeyi babyara murabizi, niyagira ugira gute umutandukanye n'iyanyuma, ntawamushaririye, sibyo? Aho ari hose yahoraga yigaragura ngo mwifate. Niko ijambo ryagize gute? Ifate. Ijambo ratubwira ngo ntawamurebye. Birinduka, garuka haruguru, birinduka. Yagendanaga n'iki? Na yayindi yanyuma, kuko ntiyigeze abona uyimukuraho. Imana yacu nishimwe. Nyemerera imbabazi ayimukureho, ahubwo ngo yataha ku gasozi kwa Nyaguta yagawaga. Ndagira ngo mubyumve mwa babyeyi, ndagira ngo mubyumve mwa papa mwe, duheruka dutera inda ariko hari ibyo tutazi. Reka Bibiliya ikubwira ibyo dukora. Nawe birashoboka ko hari ibyo wakoze, birashoboka ko hari uwirengagije, ariko mu ijuru hari Imana isumba byose. Amukarabije aracyafite ibintu byose, imyanda yose arigaragura nayo, arimo arababara. Haleluya. Ariko wambajije ngo hari ahantu ntabwo azahabaga. Hari umuntu wari uhari, Bibiliya tubwiye ko hari umuntu wari umurinze. Hari wari umurinze, yigaraguraga wenyine atawe ku gasozi. Reba uko yigaragura n'iyanyuma, nta mbabazi, nta muntu. Haleluya. Birashoboka ko nta wawe ubayeho muri ubwo buzima, nta muntu ukureba ngo akugirire imbabazi, arigaragura. Garagure. Haleluya. Amen. Hari imbwa amwe anyuze ngo ibimurye, ntayo Imana yaramurizi muri buriya buzima bayemo. Hari abarozina, nubwo yagitaye aragumiza arigaragura yigaragura n'amaraso, amaraso amufata ahantu hose ntacyo. Haleluya. Amina. Rero nubwo wigaragura muri iryo vata, niko yamubwiye ngo nubwo uri mu ivata ryawe, iramubwiye ngo ari kugira gute? Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana yamurinze imbwa ntizamurya, akigaragura imbwa wayicikana inyama se, arigaragura. Imbwa ntizamurya, intare ntizamurya, injangwe ntizamurya kandi zikunda inyama. Imbwa ntizamurya kandi zikunda inyama, zari zishaje, zarahanyuraga, yewe zifite n'amazu yo kumenya ko hari inyama, ariko ntizamurya kuko Imana yari ikigize gute? Yari ikimurinze. Barakore. Haleluya. Ugiye kumukurabira byose umuzito, numara kumuzita umukureho byose, hanyuma umuhanagure, umukore ibintu byose aki, hanyuma haguruka. Yigaragura mu ivata, amanywa n'ijoro yigaragura, nawe amukuye ivata mu kanwa. Oya, nakurira ngo abantu bumve ivata ryari iki mu kanwa ke, kuko ntamurebanye imbabazi bajugunya ku gasozi ngo kuko yavutse agawa. Imana yacu nishimwe. Aho wavukiye ntabwo mazi, abakubyara ntabwo mazi, ariko icyo uzi cyo ni uko Uwiteka uyu munsi none ari bukwiteho. Imana yacu nishimwe. Uwiteka hanyuze maramureba, aramwitegereza, murangije amugirira imbabazi. Haleluya. Imana nishimwe. Abantu batakugirira imbabazi, hari Imana yakugirira imbabazi. Abantu batakubariye, nako ntiyakubariye, Isa ntiyakubariye, imiryango ntiyakubarira, ariko mu ijuru hari Imana. Haleluya. Amen. Imana iramubwiye ngo nubwo Imana nishimwe, nubwo urimo kunywa urumogi rwawe, nubwo urumogi rwakwishe, ayiwe, ariko akongera ukagira gute? Baho. Gira gute? Baho. Waba waravukiye muri Borodire, Imana irabireba ngo nubwo wavukiye muri Borodire kugira gute? Yesu ashimwe. Imana iramuhagurutse, imaze kumuhagurutsa iramuhanagura, imukuraho rya vata, imukuraho bya bindi byose, imukuraho rwa rugobi, iramweza, imukuramo ivata mu kanwa, iramutunganya yongera kuba umuntu muzima. Irambwira ngo nubwo nagusanze wigaragura mu ivata, ariko ngera ndashaka umuntu ushaka kwakira Kristo. Nta n'uzazi kugirira usibye Imana yo mu ijuru. Haleluya. Ndi umugabo umwe, ndyarwa n'umugore umwe, nta mukuru wa
kungirira imbabazi. Ngo nite amatangazo arazamuka ashirwa hejuru ngo nimubona uwitwa Kibaye mu murasapfe. Dipisi w'akarere imbere ya ribu, imbere y'abashumba, imbere y'abakozi b'Imana batandukanye, n'abandi mu kuvuga ineza y'Imana. Ngwino nawe ineza y'Imana ikugenderere. Hari abantu batigeze bakugira imbabazi, urahanga aho nibaza ku miryango. Imiryango ntacyo yakumarira, nanjye ntacyo bamariye. Barahari, bafite amafamu, bafite amasambu, bafite inka, bafite byose, ariko izo mbabazi ntazigeze zingeraho. Ariko uyu munsi wa none ndahamya Kristo ko yangira imbabazi. Ndagusaba mu ruhando urimo, Yesu ashimwe. Ngiye gusoza, ariko ndashaka umuntu wari wese wumva ko Yesu akongera akamugira imbabazi. Nta wundi muntu wakugira imbabazi. Tambuka uza hano imbere, ngwino dufatanye gusenga Imana. Urumogi yarashize, narakijijwe, namazwe inyota n'amaraso ya Kristo. Ngwino hano nawe akugire neza. Ariko Yesu yangire neza, ndagusabye tambuka uze. Nshuti y'Imana, amatama atarabyimba, ngwino uze hano nawe Yesu akugire neza. Tambuka, tambuka, haracyari amahirwe, haracyari amahirwe, haracyari amahirwe. Yesu aracyagukeneye, ntabwo uzamubera igihombo. Imana ntiyabyemera kuyibera igihombo. Hari impamvu yatumye uvuka, hari impamvu nshuti y'Imana. Bibiliya yabitweretse, umugaragu w'Imana aravuka ngo avukira mu gihugu cy'Abamori, ariko ngo ntawe igize amwitaho, ngo yatawe ku gasozi. Ubuzima nabayemo ni nk'ubwo uri mu munsi wa none. Indwanyi nararwanaga, nari mfite ibisaye, ariko Yesu ni umwami. Imana itugire neza. Yaduhaye ubutumwa rero bwuzuye, nanjye nateze amatwi ndafata.